Kuwa gatanu ukwezi kwa gatanu 2026 2023 uyu ni umunsi w'ijana 46 w'umwaka muri kumwe na Apostle Dr. Paul Gitwaza isezerano ry'umunsi nzakubwira igihe cyo guhaguruka kugenda no kwicara kuko ngufitiye umugambi ukomeye igitabo cyo kubara ibiki 9 ku murongo wa 18 Itegeko ry'Uwiteka niryo ryahagurutsaga Abisirayeli kandi akaba ari ryo ribabambisha amahema igihe cyose icyo gicu cyamaraga ku buturo bwera bakimaraga aho babambye amahema umva igicu cy'Uwiteka nicyo cyabwiraga Abisirayeli igihe bagomba kwicara igihe bagomba guhaguruka igihe bagomba kugenda iyo cyahagararaga barahagararaga bakabamba amahema yabo cyahaguruka bakabambura amahema yabo cyagenda bakagenda umva nkubwire rero Imana irakubwiye ngo muri iki gitondo ngo nzakubwira igihe cyo guhaguruka igihe cyo kugenda igihe cyo kwicara ngo kuko ngufitiye umugambi ukomeye ibyo Imana igiye kukugezaho birasaba ko wumva ijwi ryayo wumvikana nayo ikubwira igihe cyo guhaguruka cyo kuryama cyo kwicara cyo kugenda urakoze Imana ko ari wowe uyobora intambwe zacu niwe uyobora inzira zacu ukatugeza aho waduteguriye utwigisha kugendera ku mpanda yawe utwigisha kugendera ku ijwi ryawe utwigisha kugendera ku byo uduteguriye n'iduteganyije ndagushima kubikoreye muvandimwe wanjye agiye guhaguruka akagenda kicara kuko umufitiye umugambi ukomeye mu izina ryawe Yesu Kristo amen.